Musa, ewa ni ibintu bimwe biranga wangu. Abakire ntabwo barimo barafata fresh, ewa nta buse. Man, ubuse biragenda gute, man? Ariko kubera Imana biracamo mu kanya, reka dutembere gatoya, turahita tubibona. Ewana, ariko none ngiye nzamufatishiriza njyewe umukire, ewana nkamurya fresh. Man, njye nzahita naka uko byagenda kose. Twahise tuvuga ko tuzahita Ukuntu maze iminsi mu gakakaro njyewe. Ariko man, mbaza akabazo kamwe. Akahise. Ko mwanzanye mumbwira ngo iyo umuntu aje iwanyu ararya, akanywa, agatunga amafaranga, amaze iminsi 2 ntarya, kugira ibyo bintu, man, muramutaramemukiye, man. We None uzi ihangane, ko ndi no musasa. kwifuza akazi nkakabura. Tugiye kubona akazi mu kanya. Wowe rero reka nkubwire, Aravuga man. ngo se wowe? Umva se, umva ukuntu game ziba zimeze. Ubundi muri kano kazi kacu habaho kwihangana, sibyo? Habaho kwihangana, ukavumiriya, ugahiga, ugahiga, sibyo? Reka mbaze nkubwire. Nungutse igitekerezo, man, nungutse igitekerezo, dushobora kurya, man. Ugize ngo numva se kadage. Umva mbanze mbabwire, mfite umubebi twarakunze, nari niviriye ahantu ndi ku gahigo, nari mvuye kunywa ka cyayi hahandi ruguru. Ruguru ya hahandi tu. Ariya kwa Kazungu. Nkurira n'umubebi, ndamutuburira, ndamufirima, noneho cye mushyira mu rukundo, nawe arankunda. Noneho ikindi, Ubu nifite no ku ukuntu mafaranga. namubwiye, naramubwiye ati njyewe mfite inzu hariya Nyabugogo, nkagira indi mu mujyi, zirataye zose ni izawe. Arabyemera. Umukobwa aremera ajya mu Arabyemera. rukundo cye. Noneho reka Noneho tugomba umva ikindi gufatisha. gitekerezo, noneho tugiye kugenda tumufilime, tumufilime, noneho ngiye kugenda mu filime yaba agakunda, tukaryama amafaranga akantu kose afite, kugira ngo natwe tubone amafaranga. Abari ku masimati. Tumutake nawe ubonye urabona ko yandi kumwiyemeraho. Ahubwo wowe uri dage Ukuntu wala ahubwo. mutigita, avuga ati ariko baramwemera kamureke, ariko noneho kankwereke, tugende tumwemeze uko aragenda kose. Yanyeretse igipangu atahamo, gusa njye nyine kubera nta gafone nyine mba Muri dutinde tudasanga Ahubwo amafone tugende. y'agasize. Noneho kubera ko we muziranye, twebwe ntabwo atuzi. Umva ukuntu tugiye kubigenza, tugiye kugenda mwe muraba muri abapampe banjye, ngenda kubwira ko ndi bose, muraba muri abapampe banjye. Aya nibyo nari. Noneho wowe urimo no hagati deje. Ariko uba ugomba guhindura ingendo. Ingendo nyine ubwo ngubwo. Nk'abapampe. Ikintu narakwigishije, nubwo uraba uri boss ariko narakwigishije, ubizi. Ewa, noneho. Wagiye noneho. Tugiye kugenda muri abapampe, bagenda batya. Wajyamo hagati, wajyamo hano hagati wajya. Uvuga ngo nta n'isazi igomba kunkoraho. Aya tugenda. No. Turayarya. Ariko shaka tutayabonye ntabwo wanyura ndake. Turayarya. Urasa n'uhinguye. Wabibonye nawe. None umva mbabwire, ikintu tugiye gukora, nitumugeraho mwebwe muraza kumbera abapampe guca mu njyewe nshaka tuza bariwe mana. Ntera mbwira ngo araje, ngende mbona. Ah, baby, neza bite se? None. Nakubuze we. None se. Uri ku cyangwe we. Ese ubona ageze hano nkakubura. Mpagaze aho ngaho. Ingahe? Uzi igihe nagereye? Duhura ubwa mbere ko nabonaga uri umuntu wambona warabaye imboga. Wowe. Abona uburyo ndi smart. Dore izo direde. Wereke se. Izi ngizi ni iz'abantu b'abasitari. Do, reba noneho, reba. Iyi kandi uzi amafaranga igura. Kumeswa muri Reba ikimenyimenyi ya bodyguard mfite njyewe, ni ukuvuga ngo n'isazi bodyguard itinya. atari imbobo. Imbobo. Mva. Ariko reka maze nkubwire, uzi inzu mfite Nyabugogo, uzi ko iranze iri Nyabugogo hejuru ya gare, uzi ko ari iyanjye wowe? Yawe usikuye he? Uzi ko ari Imbobo umusozi nkawe. noneho reba mu mujyi. Imbobo nkawe. Iri mu mujyi niya uzi njyewe nawe ngo nuramuka unkunze icyo ushaka cyose, umva. Reba ishati wambaye. Reba bwonyine ukuntu. Uzi uko ari wenyine? Reba izo direde wagira ngo. Uzi uko ari wenyine uri Wiyogosheshe kunsuzugura? nk'inzoka. Reka mbanze nkubwire. Yesu. Reka mbanze nkubwire. Oya, Wowe, reka nta ngusabe kibazo. akantu Oya, gato. Oya, ni akantu Reka gato ngusabe akantu wansaba. gato. Reka reka, ubu se nagendana nawe? Ibaze noneho ngenda atambuka cyangwa uko nje kure n'amaguru, mfite imodoka hirya, nuko mba nkeneye gukora siporo, mba nkeneye gukora Naguhaye yatoraguye muri puberi. Mba nkeneye gukora siporo. Erega ibi nabyo biba bikenewe mu buzima. Siporo se Reba bakora style siporo bambaye ikoboyi cyangwa bashyize siporo? Ubwo rero nawe uraje ngo uje guhura nanjye kweri, ubu se urabona Mbaza twavuganye? ngo ukeneye icyo ahubwo? Oya, nta kintu twavuganye. Reka mbaze nkubwire. Reka reka, ntabwo bibaho. Ahubwo bibabaza Umuginga abakozi. sana ngo Uzi ko ari wowe usuzuguye? Ngenda Uzi amafaranga gusuzugura. mfite? Reka mbaze nkubwire, wowe nkunda, ubundi nkwereke Njyewe ngukunde? Nkwereke Njyewe? ibikorwa, nkwereke ibikorwa, urumva? Yewe, njyewe ngukunde? Zuko ubwiye usuzuguye. Ngukunde? Jewe? Ntabwo uramushopingira, jya umubwira ko ugomba kumushopingira. Wese ari amafaranga uraba tuyagiye twenyine. Oya, njye ntabwo nakundana nawe. Yesu we! Ntabwo bibaho, njye ntabwo nakundana. Atadusuzugura. Reka nkwereke. Njye nahita mubuza nawe nkamubwira. Ngwino nanjye ngenda nankoraho. Reka baby nkakora. Kubita bebe, njye namukwigishiriza bose. Oya, Namukwigisha, nkamubwira ko nawe Mukubite tumukore. Naramukunze. Wowe genda umubwire ko afite ibintu, mfite imitungo. Bebe kamwigisha, kamwigishe noneho, kamwigishe. Tutajya kumugura akantu mu isoko. Bose kabisa uransebeje nubwo uri bose. Ubu uretse tugakubita ishyano, wumva aho ubwire bose, uretse tugakubita ishyano. Yarakuroze se? Bimeze bite? Oya, birambabaje ngiye kabisa. Namubona. Sérieux, birambabaje. Nta kintu nakora gihambaye. Ubuse na birambabaje cyane, ngiye birambabaje. Bose umva, ntacyo jyewe buriya uzi bivuga ngo icyo wakunze n'umutima wanjye wose, ahubwo mfite igitekerezo gishyashya. Jyewe nakubabaye n'umutima wanjye wose. Wambabariye. Mfite n'urukundo rwinshi. Umva, n'imvura nzayimanura, ikintu cyose nzakora. Ngukunda, ariko buriya si ukuntu ngukunda ye baba we. Tugenda, ngende gushakira akantu. Urabeshya, urabeshya. Ngiye kukugurira akantu. Oya. Ariko kabisa urukundo byaciyemo. Ujya kungurira. Abangaba ni ababodyguard banjye, ni abahasara. Ubwo rero nkubwire ikintu nkeneye. Ushimishe kabisa. Mère wanjye yansabye igitenge. Igitenge? Yego. Kimeze gite? Yewe, uko cyaba kimeze kose, ariko nkakimugura. Kurya amafaranga nihinda ku mutindi. Wowe reka nze dukore umuti. Igitenge urakimpa? Ndakigura, tugende njye kukikugurira, tugende njye kukikugurira, ndakigura. Inzira z'umujyi ko mbona zigorara? Rurandi. Barahambiriye cyane. Nawe yireba neza se? Bose yireba neza. Karibu bakiriya, mwebwe mute? Ah, ni neza cyane. Abakiriya bacu. Muje mwese. Wasohokanye umwana mwiza, wasohokanye umwana mwiza kabisa. Ndahitamo ikihe kwera? Ni igitenge cyiza nyine wahitamo. Ariko ibitenge byiza we! Mama. Ibi byose. Nabonye mera akunda ibirwara. Iki ngiki. Yego rwose chéri. Urayambanye, urayambaye. Iki? Icyo ngicyo. Ko babavugira? Ah, chéri. Ntabwo se agafashe isakoshi, banze wigeranye. Fasha neza. Umva ewa, ibintu ni neza, ibintu ni neza. Igitenge mama aragikunda, mama we. Ah, cyane ikintu. Ibintu ni neza we. Yesu we, mbega! Ntangaye ubundi bwose. Ah, iki gitenge kigura 25,000. Sheri ntabwo ari menshi. 25. Amafaranga. 25. Ahubwo urabona iki? Umusatsi atwara igitenge kimwe. Ibitenge se ko bihari, dore ni iyi ni ya ya. Utwaye kimwe ndatwara bibiri. Ari muri siporo. Oya. Oya, ufite amafaranga. Oya, ni Kuri mobile money. Kandi uyafite kuri mobile money. Kuri mobile money. Wanziki. Reka tujye kureba uriya mukobwa w'ishakoshi. Igitenge kimwe. Ni neza, ni uburyohe, ni uburyohe. Oya, reka Ugomba kumushyira niba sheri kuri mobile money ufiteho amafaranga. Ese phone bayi munsi phone yanjye bayibiye ko twari turi kumwe hano, phone bayitwariye he? Ahubwo se ishakoshi yanjye iri he? Hajya babimpaye. Ntabiguhaye. Mugire vuba aho Nguhaye guhaza abandi telefone, bakiriya. nguhaye n'agashakoshi ngufashe, none ngo Nose biriye, nose babyiriye he? phone nta sakoshi irimo. Nose none iri he? Oya, na telefone yanjye uzi ko babivuze kuri ubu? Mwana, ntugasebye umwana w'uyu nguyu. Babivuze kuri ubu mutungo. Babyiriye telefone n'ishakoshi, none ngo barabyiriye. Barabijyanye mwana. Barabijyanye. Noneho genda natwe igihe kiriya gitenge kibi. Nabivuze ukuri uri intore. Oya, nabivuze. Ishyura, ishyura. Ahubwo ntabwo Umukire nanjye umukire nanjye umubitiwe mu isoko. Tuza, tuza, nta kibazo. Noneho kugira ngo ibintu bigende neza, sibyo? Kugira ngo ibintu bigende neza, reka ngende ihamagarire mudugudu aza abidukize, sibyo? Aza adukize, naho ubundi wowe ntabwo wasanga nawe uri igisambo utuzurira abantu. Oya, reka muhamagare. Wese kumfashe mwana n'igisambo kandi ndi umukire mwana. Yego, ko Ufashe n'igisambo kandi ndi umukire. Umukire wiba wasohokanye. Mubaze uyu ni sheri wanjye, subiza. Uyu ni sheri wanjye nari namusohokanye. Murampemukiye ariko wasanga ari mu bacuruzi banjye. Nimudugudu tuvugane. Ndamubwire nande nawe. Sheri sheri sheri. Alo? Baratwibye aho. Sheri wawe. Yes, hano hari ikibazo kihabaye rwose aha ngaha nkorera. Umva bibaho. Babarira uze ukidukemurire. Ibintu mboneye mu isoko. Tebuka, tebuka rwose. Ubusubu koko ibi ngibi. Ahubwo ndaguha amabogisi nukomeza. None ibyo nabyo byari birimo se? Ndakuvunagura. Ibyo nabyo byari birimo. Yampaye inka, komeza. Uyu nguyu niwe mudugudu. Mudugudu, uyu ni mudugudu. None se ko mbona ari ibandi kuki? Kijya, kijya hasi. Bita sha. Uriya murenge bita wowe. Muhaye ishakoshi ngafashe, muhaye na telefone, muhaye smartphone, muhaye na gatuti. Uzanye na sheri wanjye aje kunguza igitenge. Rero yari yambwiye ko afite amafaranga, nanjye mubwira ko mbere akeneye igitenge. Tugeze aha ngaha muha bag yanjye ngafashe, muhereza smartphone, muhereza agatushi, none ngo arabibuze. Ah, uyu muntu ni ibobo. Njye nari nabibonye ijana n'umuganga Ntabwo ndi kumva. Tuza baretse cacaka cacaka kigabo cacaka. None se ubundi wowe urata tuvugane ibintu bijya gutangira byatangiye Ibintu bitangira. Yaje ari kumwe nawe wenyine. Yaza ari n'umusizi. Arimo gushopinga igitenge. Noneho haje baraza barareba igitenge, barebye igitenge nyine baragishima, gishingiye mvuga amafaranga, ati amafaranga ntayo mfite, ati ahubwo dore uwo bazananye aba n'umukiriya nyine. Wowe wikuri kuvunika, wowe sister telefone yawe wayibuze. Nayibuze. Ndebe imfunguzo zo ku biro nsigaranye, nimba ari urwo Ishakoshi rusigaye. yanjye iri mu Barayijyana. Barayijyana. Yeee. Haguruka wakibanisha. Abantu nabo birukanka. Ushyiramo n'ikindi. Basobe. Uyu mugabo wari Aho ushinzwe. Uyu mugabo uramuzi? Ushinzwe icyaho. Kari ikibandi. Arazana abantu akabiba n'uwongera umwana w'umutoya w'umunyeshuri. Ahubwo. Ushobora Urufunguzo Rwanda rufite shaka, urufunguzo Rwanda rufite, hasigaye biro yawe imwe. Ntabwo ndashaka kubihanangiriza. Wowe ntacyo mu gice. Yewe, umusitsi urameze nk'uwamutesha agaciro. Umusitsi wamutesha agaciro, ubwo ni bimeze. Yabuze amafaranga. Wahoze na telefone yawe. Yabuze ayo kwishyura nyine, yanibye. Rero Telefone n'ishakoshi. Magufi ashoboka, urura dufashe iki nawe wowe twamenye ko ufite ikibazo nyiramuga ku mufumo ibyo bakora. Ikibazo ngenda gifite kuko ntabwo nabona umuntu. We yabuze amafaranga yo kwishyura. Nanjye ngiye, nanjye umugabye, nanjye nari ngikeneye, nanjye nari ngikeneye. Wumva abantu baba bafite ubwumva. Wishyura. Urasanga mu kagari. Mutware, mutware. Twara, twara, twara. Twavuganye angahe? Twavuganye 25,000, 25,000 ziba ziza gusa. Nta kintu rwose urabona iyo mbirangura ntabwo. Naragura agatwara 10,000. Reka tuzinjire neza nyuma nawe wiyaranje. Kuko baga yanjye bayihibye, ndatwara mu ntoki. Baga yawe si ngenda kugura baga ari ahandi. Amafaranga agenda kugura baga hari ahandi. Ndashyira ku ngegera. Baba bagutesha agaciro wowe. Wowe ugenda njya kugukorera. Njya kugukorera Kristo. Kira kira. Ni bya bitenge biba bihenze. Ariko uriya muginga mumugarura ishakoshi. Oya, we mwiwe, mwiwe, we mwiwe. Yewe, ishakoshi yanjye irahenze, mugomba kuyibona. Ntabwo mujyanye burundu. Wowe nyine uranga. Sha, wakoze umuti mwana we. Ese ubundi mbaho tugiye he? Njyewe ngiye kujyana hariya mu gipangu cyanjye, ahubwo njyewe ngiye kwereka ahantu ugenda. Ngiye kwereka ahantu ugenda. Shaka kano gatenge nagakunda. Akaba wagakunda. Yewe, yumva ni Noneho keza. ibi ngibi ubona ni ibintu. Noneho wowe ngiye gukora geste. Njyewe ngiye gukora geste ku buryo nawe uzavuga ati uyu ni sheri Uzi wanjye. uburyo mama ari bucimire? Wowe urabizi, wowe urabizi, wowe urabizi. Uzi uburyo mama ari bucimire? Yesu we. Wowe ibi ngibi urimo urabona ni ibintu byoroheje. Shamba tugende. Ibi ngibi urabona ni ibintu byoroheje. Ahubwo wowe si ibintu ngiye kugukorera. Nyine abantu ngurira igipangu. N'uwo mama wawe tuzamuvana mu cyaro tumuzane i Kigali. Ariko sha, uri umwana mwiza. Ariko se ubundi kuki Imana itari yarakumaye mbere hose nkahura n'imbobo nka ziriya? Kundana na mayibobo nka ziriya wowe. Kundana na mayibobo nka Imana ziriya. nzagushimira. Icyo uzasaba cyose nyifite ngomba kukiguha. Indaya mbaya. Sutiya wambaye ikariso zo mu Icyo ushaka cyose ntakiguha. Arimo se turebe. Turebe mwana, dore ko nta muntu utureba hariya hirya. Nta muntu uhari. Wumva nayo irimo amafaranga, witonde. Smartphone imeze gutya. Kwereka umukiriya. Cya kibebe kigera harimo Cakaza. n'amafaranga. Cakaza neza mwana. Maze nkubwire rero, aya mafaranga cyagiye Bitatu atanu. Warandushije ubutaha nawe ufate gutya kugira ngo wowe urumva ariko rwose tuze ku ayandi ari Ubushize harya nakurushijeho sengi samani. wowe ufate aya ngaya Ntabwo kugira ngo nawe Ntabwo uri kumbeshya mani. Ni wapi, ntabwo bese. Ikibwire cyihute. Mubwire yihute. Ibisenzi nabyo avunaguritse. We uwehe? Man, uzi mwese mujye bamvunaguye. Uri fake wowe, uri fake byatari wowe. Kugira abakobwa batagira n'amafaranga wakintu, ariko buriya waturaburije. Nta mafaranga bafite se? Uzi ibyo twakwigishije n'ibiki wakoze? Ibyo twakwigishije wakoze iki muri biriya? Ngo duteje Wari amasomo Benshi gute ko wari gukubita abantu? Wowe uri fake man. Imbaraga man. Uyu mutipe twajya tumwigisha. Mwese man. Wowe ukeneye andi masomo man. Ntabwo Wagenda. Ingo twajya Amasomo tumwigisha. umuntu akwigisha nayica. Mane twajya tukwigisha. Amafaranga. Mera neza umuntu ajya kwigisha wawe. Mwigisha, banza umwigishe. Mazi umera neza wajya. Mwigishe, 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 mwigishe. Wakiri. Banza umwigishe za Nakubwiye ngo na za Mera neza. kakatu. Mera. Akara gutya kweli. Mwigishe za kakatu. Mwigishe kakatu, mwigishe kakatu. Mwigishe, mwigishe. Haguruka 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 mujinga. Duteze mani. Nzi yuko bwinje no muri Nevada hari ikintu kigaragara. Izi telefone batwaye. Telefone? Ngiye nzagura iPhone none. Wow. Nzagura iPhone ngiye none ngiye ndi umukire. Niyo mpamvu nanjye rero Yo. ngomba kugukorera buri kimwe cyose ushaka. Nawe nyine Jesse Buri rwose kimwe. nanjye uzajya yinkubita nawe. Ntaribi. Icyo ushaka cyose ngomba kukiguha. Akanya twe tuzajya Dubai muri weekend. Nawe ujyane Dubai muri weekend ubundi turyoshye. Tumeze gukora ibyo umuntu Mbega byiza. Umva mani, reka mbanze mbabwire. Nubwo nakubiswe, ibi naramukundaga, murafasha nk'abantu banjye ndamwemera none. Reka nkwereke. Njyewe ntabwo ushaka uburyo mumuzi. Mwebwe mujye mufite agasore bari mugashimura, nanjye ndahita mfata uramubwira. Ase iyo mbona uteretse umugabo umeze gutya mbona uragasonga rero. Wowe ufite amafaranga ma? Wowe ufite amafaranga. Ngiye mbara mu madolari. Njye ntabwo mbara mu manyarwanda. Igikapu kirimo amafaranga y'amadolari ariko Amafaranga yonyine amadolari. Aba bantu ngenda bazi nimba. Sister, ariko nawe ndabona Waba uri neza aka kantu muri kumwe. Amafaranga ngiye. Reba udusatsi, reba udusatsi. Mbona urenda akajya mu Mwebwe n'amafaranga ngiye mfite mwamumbaza ibiki.